Reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trending uko bisanzwe bimaze kubimenyera buri munsi guhera ku isaha ya saa tanu tuba turi hano tubagezaho amakuru abagezweho mu myidagaduro. Jacobi waramutse gute? Naramutse fresh. Meze bien? Nawe nizere ko ari kumeze? Eba nanjye ni fresh kabisa. Ibintu bimeze neza ndetse yari ku munsi wo ku wa kabiri urumva. Icyumweru kirimo kiragenda kisunika ariko iki cyumweru kiri kurangirana n'uku kwezi n'uku kwezi iki cyumweru ariko njye warantambiye ntakubiye kwezi kwari kurambiye sinzi impamvu ariko ntacyo tugeze ku itariki 27 nyine ni kwihangana iminsi itatu isigaye niyo mikeya tugeze mu kwa gatanu kwa gatanu tugeze turi hafi kugera mu cya kabiri cy'umwaka bwira buri kwezi kumwe gusa katugeze mu cya kabiri cy'umwaka buriya z'ukwezi biratinda uti iminsi mirongo itatu kongeraho n'indi itatu isigaye mu kwezi kurangira itatu umwaka tukaba tugeze ujya ubona nk'abantu iyo batangiye bavuga ngo tugeze ku munsi ngo wa 58 ngo barabura ngo iminsi wenda ijana na 40 cyangwa 100 angahe kugira ngo umwaka urangire bavuze ngo amezi wakumva ari byinshi ariko bavuze ngo iminsi cyangwa nyine byegereje byageze nyine hari abantu benshi bafite gahunda zitandukanye bavuga ati muri uyu mwaka ugomba kuzarangira nshatse umugore cyangwa nshatse umugabo uzarangira nubatse inzu yanjye nujuje neza akamodoka iki ebana nyabureka plani zose ufite gerageza urebe kuko biri kugenda kuko n'iminsi irimo iragenda de harabura gato ngo tugere mu cya kabiri hari arindwi inzu zafite zo kuzuza uyu mwaka maze nanjye ndi kumusengera kuko reka ndeke kubivuga wowe ngo abeze musengere nawe umufashe mu musengere nk'uko bisanzwe nyine duhera kuri court of the day kapona dufashe tite tumanukana court of the day y'uyu munsi Court of the day uyu munsi ku munsi wo kwa kabiri ijambo ry'ubwenge cyangwa se ijambo ryagufasha twaguteguriye n'irihe kuri technique badufashe bayishyireho ubundi turivugeho amagambo make ubundi dukomeze n'andi makuru n'andi eba uyu munsi noneho yes court of the day uyu munsi muri kubibona challenges into changes and stress into success. Turn challenges into changes and stress into success. Nuvuga ngo challenge ni imbogamizi cyangwa ingorane ugenda uhura nazo that gerageza uzihindure bibi mpinduka. Bibi mpinduka. Hanyuma stress cyangwa stress buriya ni stress buriya ni mu Kinyarwanda. Ni nka kwa kundi ubona ibintu byagucanze. Ubundi ibintu byagucanze uvuga ati mara yagiye ibintu ubihinduremo intsinzi ibyo bintu byagucanze byose bihurize hamwe ahubwo bibe intsinzi byere kuguma kugucanga gusa bize kubamo intsinzi bikube bikumotive muri uko kugucanga ureke kuva ku izima ukomeze uhatane kugeza igihe uri bubihinduremo intsinzi kuko birashoboka cyane iranejeje ubundi mu buzima bwanjye njyewe ni igisimba ntinya n'inyimbwa imbwa ndayitinya ku buryo n'ahantu naba yabiri mpita niyo numvise imotse mpita numva n'iki n'ahantu duturanye bafite imbwa hari igihe rero bajya bafungura nka geti umunsi umwe hari igihe nigeze kuguma mu rugo avuga reka reka sinagenda kuko yari ikiri aho hanze ubona umwe arambwira ati rero mpamvu tu face your fear niba imbwa uyitinya ugomba kumenya imbwa ibintu nyine izira cyangwa se ibyo yikanga aza kumishurira ko ngo iyo ugize ubwoba muri wowe nayo ihita ibimenya ifite ngo sense ushobora kumenya ko ufite ubwoba ariho ituruka nyine yikwirukaga ntaza no kukurya ariko wowe yigize inshuti nta kibazo bihari uyihunga ahubwo wowe rero izo stress iyo challenge yihinduremo change urumva challenge yari afite yari iyo gutinya imbwa ariko byaze guhinduka biba change hanyuma stress izo stress nawe ibyo bintu biri kukuvangavanga bihurize hamwe ahubwo ureke gucika intege bikubere intsinzi uyu munsi biracyagucanga ariko ejo cyangwa mu kanya gatoya bishobora kuza kubera intsinzi yes court of the day uyu munsi yari iyo ngiyo hanyuma uyu munsi turifuza kuganira namwe
abadukurikiye nimero iraho ngaho abantu bari guhamagara please kugerezaho ubutumwa bugufi ukaduye igitekerezo cyawe ku bintu tujye kuganiraho cyane ko uyu munsi noneho hari inkuru ziraza nyuma ariko dufite topic cyangwa se icyo dushaka ko twunguranaho ibitekerezo uko ubibona impamvu ubona iterwa n'iki wowe ubona hakorwa iki ubona byagenda gute kugira ngo umuziki wacu imyidagaduro yacu ive ku rwego rumwe igere ku rundi mu minsi ishize hari saga na twabyita saga nago twabyita saga ahubwo reka tubyite inkuru yisenyuka irindimuka rya lepo ya deme ibimo no mu jano ndavuze ngo muri deme ni rukinga babiri ntamwese hari ikibazo ko ari bwo basigaye Kundi asigaye babiri rukinga Marina na Bando. Ni Marina na Bando. Yes. Irindi mu karya The Men. Ryateje ryatumye abantu benshi batangira gutekereza ku muziki wacu koko. Kuko hari ibintu abantu benshi batitagaho, hari ibintu abantu babonaga nyine babo bakabona biba ariko nibabyitaho nibabiha agaciro. Uyu munsi natwe turifuza ko tuganira kuri iyi kintu. Uyu munsi rero yuvuze umuziki muri rusange ureba ku mpano y'umuhanzi ukareba ya mpano izagera ku bantu gutekera ntabwo habagaho uburyo bworoheye ku recordinga bigenda biza haze n'ikintu twakwita cyitwa label cyangwa se inzu zireberera za nyungu z'abahanzi cyangwa se no kugera ku zamu zirabafasha hanyuma zikareberera na za nyungu yego ubundi niko byakabaye bimeze niko byakabaye bimeze nicyo bafasha ishinzwe kureberera na za nyungu bagomba kugufasha muri muzika bakarebera na za nyungu zawe ariko uyu munsi mu Rwanda kugeza ubu ngubu utuvugana lebo ihari byibuze ibyo twita lebo nubwo twebwe lebo inahazi tari ku rwego zitaragera ku rwego rwa lebo yuzuye ariko byibuze lebo tubona isigaye mu Rwanda ni Kina Music hanyuma tukibaza Jacobi ntibaza neza abantu bari guhamagara mumfashe namwe mwinderanje mu mutwe nandi ku butumwa bugufi kuko kugukupa nyine biba biri no kuderanje ikiganiro yes abantu benshi baribaza aba banyirizi lebo baba bashoye amafaranga mu muziki ni amamiliyoni baza bagashyira mu muziki hacamo kabiri gatatu tukumva barakinze barafunze impamvu bafunga nta yindi ni uko baba bahombye sibyo kubera iki bahomba eske umuziki wacu niwo utarimo amafaranga cyangwa se niwo baza muri business mu buryo butaribwo abantu rero muragenda muduha ibitekerezo byanyu uko mubyumva ese ubona twatangiye tuvuga definition cyangwa se icyo lebo imaze cyangwa se icyo yakakwiye kubikora mvuga ngo ifasha umuhanzi ndetse mu bihangano bye no kureberera inyungu z'ibihangano bye kuvuga ngo abaho amasezerano y'umuhanzi agiye muri lebo runaka ariko ya lebo ntabwo turamenya ngo iki bisabwa wumvise inshingano ifite ariko ba bantu bajya gutekereza lebo baba babyujuje ibyo bintu baba babitekerejeho ushobora kubitekerezaho ariko se niba babitekerejeho bahombera icyo ni cyo tugiye kuvuga yes kenshi tugiye kurebera hamwe uyu munsi turifashisha cyane ingero za The Men kubera ko niyo iherutse kurindimuka izindi zagiye zirindimuka mbere ariko reka twifashishe iyi lebo niyo iheruka niyo yavuba muri kubibona ku mafoto agiye atandukanye ari kuri screen zanyu ni abari bagize The Men kuva aho yatangira kugeza uyu munsi mu kanya gatoya turaza kuvuga no kuri iryo tangazo umuyobozi wa The Men yageneye itangazamakuru turaza kurivugaho ariko reka tubanze turebe ese irindimuka rya The Men ryaba ryaraturutse hehe turareba n'andi malebo yose uko byagiye bigenda The Men yaratangiye itangirana umuhanzi Marina nyuma iza gusinyisha Safi Madiba bara launching Marina niwe Badirama yabanje ku approachinga mbere nyuma ya approachinga na Safi babona ku launchinga lebo The Men turayibona
Dadirama twari tumuze nk'umunyemari umuntu ufite amafaranga menshi yaje gushora mu muziki kandi koko yarafite kuko yanashoyemo menshi. Kiri aho ngaho kugira ngo n'abantu babyumve neza amafaranga kugira ngo wumvikanishe the main ahantu yaturutse abantu bazi indirimbo za kera bajyaga bumvamo bad drama. Yes. Kuzi za ndirimbo nyine za kera urabona hari ibintu byazaga abantu bakivuga nawe yabaga ariyo niba yagari ubu DJ ukabona nko kuri video haje mu papa ibintu nk'ibyo ngibyo kandi icyo twavuga ko nuko na nigeze kubona ikiganiro kiwe yakoze avuga ko yabanje kuba umuhanzi yego yabaye umuhanzi aba upcoming artists ariko ntabwo byigeze bimuhira kugira ngo umuziki ugere yabonye kuririmba bitamubita ariko yavugaga ati njye ni ibintu nahereye kera nkunda numvaga nshaka kubana n'abahanzi numvaga nshaka kuba muri muzika nyarwanda numvaga n'inote ugashoramo amafaranga ibyo inote byari bitaratekerezwaho kera ahubwo nyuma amaze kubona amafaranga tutari buze kwibaza aho yakuye ntabwo bitureba gusa nuko yaje kuko yagarutse mu Rwanda avuye muri Amerika ariko aravuga ngo nagiye gukora yari yabonye amafaranga agatiye kanze nshore muri wanjye ku kintu cyari cyiza twumvaga ko rwose umuntu yabaye impirimbanyi dore ya rwose yabaye yabiciyemo yego yagiye abona iki cyatumaga abahanzi batazamuka wenda ari ukubera ubushobozi buke ariko none wazanye ubushobozi yazanye amafaranga menshi pe hanyuma uko iminsi yagiye igenda niko ibintu byagiye bihinduka gake gake muri The Main bagategura ibitaramo ntibyitabirwe bagakora amavideo yose bari bibana yari yakoze rwose bakoreye ba Safi bakoreye amavideo ba Marina n'aba bandi bose bambanda ba Kwinsha yagiye bakorera amavideo urumva nta mafaranga yarimo gusohora kandi ayo mafaranga yagombaga kugaruka ko yabaga ari gushora teguraga ibitaramo Harmonize bande ba Rich Mavoko ariko bikagenda bifeyininga rero biza kugera naho ejo bundi twabonye manager asezera ari we Aristide Kwinsha nawe arasezera abanje icyo gihe uri kugenda utsimbuka etape kandi kugira ngo tuvuge akantu ibyo dushaka kuvuga kugira ngo abadukurikiye bashobore gukuramo igitekerezo baze kutubwira icyabiteye Badrama amaze gusinyisha Safi yaravuye muri Urban Boys igisenyuka agira amahirwe ahura n'umunyemari n'umushoramari umushoramo nyine amafaranga icyo gihe Safi njye ntekereza ko nyine nta handi hantu yari kujya ntabwo ndi kuntu ugomba gukomeza kariyeri yamubezaga umuhanzi cyane ko twarabibonye avugana na Badrama avuga ko nyine ibintu yabonaga ari we yari agakwiye gusinyisha birakomeza hanyuma Jay Polly n'ababizamo Badrama yagiye no kumufata niwe wongeye kumwifatira muri gereza abamusinyishije muri lebo turavuga ati The Main none ibaye The Main ariko hari amakosa aba batipe bashora mu muziki bakora ni nayo mpamvu akenshi amafaranga bashora ashya ibi ngibi mpamvu tubigarukaho ni ukugira ngo nawe nimba ukurikiye cyangwa wumva ufite gahunda zo gushora amafaranga mu muziki urabona amakosa abandi bakoze kugira ngo wowe uyirinde umuziki urimo amafaranga menshi wabyanga wabyemera umuziki urimo amafaranga menshi ahubwo ntabwo ari ya mafaranga ari buze ngo kubera ko ngo wasinyishije umuhanzi gusa ngo mwicara aho ngaho mukora amavideo mushyira aho ngaho mutegereza amafaranga ari bwizane no murayashaka mukreye ibintu bishaka bibinjiriza amafaranga ikibazo cyabayeho rero ni iki ngiki aba bantu bari bafite amalebo bagiye bashinga amalebo bose mu Rwanda iki kintu bakunze kugihuriraho mu Rwanda bumva ko umuhanzi yunguka cyangwa yinjiza amafaranga ari uko agiye mu gitaramo gusa niyo source yonyine ihari yo kwinjiza amafaranga ku muhanzi indi ya kabiri ni ugutegereza agapibilisite kampani runaka ishaka ko yamamaza ikabiraje kandi nanone iyo kampani se izo kampani mu Rwanda dufite zishobora kwafordinga abahanzi bose ntabwo byashoboka
icyo giye aba kampani ari giye kwamamaza ireba wa wundi ufite izina ikibazo rero kibaho ntabwo aba bantu bazana amafaranga bakreya cyangwa bakora ubundi buryo bwinjiza amafaranga buzajya bubinjiriza amafaranga yo gutunga abo bahanzi umunsi ku wundi bo bagakora indirimbo gusa bagategereza ngo tuzakura mu gitaramo ntihagira n'umwe ushobora gutekereza uburyo bwo kugurisha izo ndirimbo buzajya bubaha amafaranga buri munsi ntihagira n'umwe utekereza uburyo bwo gukora amacontent ku machannels yabo azajya yinjiza amafaranga buri munsi ahubwo bose bakarangamira kuvuga ngo bubu nategura igitaramo azadutumira igitaramo bubu ategura ibitaramo kangahe mu mwaka kandi nta nubwo wajyamo abahanzi bose kandi yateguye igitaramo ntabwo abahanzi bose babijyamo ugasanga ikibazo kiragarutse ya lebo iri gusohora amafaranga ariko nta buryo buhari bwo kuyinjiza icyo nicyo kibazo cyatumye izi lebo zose zigenda zisenyuka ni nyinshi the many za super lebo z'abaharishari ikibazo ndi bubone hano nuko lebo zose ntabwo zasenyutse mu buryo bungana ntabwo zasenyutse ntabwo bose bagiye bakora ariko buri imwe yose ifite icyatumye nyine ifeyiringa cyangwa se ifite ikosa yakoze ryatumye ijya hasi cyangwa se itaba successful kugeza iki gihe ukuvuga ngo niba Kina Music imaze imyaka ingana yaje n'izi ngizi zose ziriho ziri no kuza ikaba ikiriho vuga ngo hari amakosa birinda niyo turi kuvuga ubu ngubu kuko niyimaze igihe kinini ntabwo turi buvuge igitangaza ya Bruce Melody ejo ejo bundi ntabwo turi buvuge ni ukuri turavuga izimaze nyine igihe kandi zazamuye abahanzi bagakora n'indirimbo icyo ntibuvuge kuri The Main nk'umuyobozi wa Drama ngewe ikintu nabonye cyabiteye ndategereza n'ejo twari turi kubiganiraho we cyari ikintu kwikunda kurenza abahanzi agiye gushoramo amafaranga yashatse gutwika yashatse kwitwikira kurenza business uba ushaka kugira business ariko ugashaka kugaragara cyane kurenza ya business ya kandi ariyo washoyemo amafaranga hari ukutagira umurongo ngenderwaho kumva ko ariwe kibamba ntawumugira inama aho ngaho ushobora kuvuga ngo se ngo bimeze bite ibiki n'ibiki ejo twabonaga bwakeye ati kubera ko ngewe mu gihe cyanjye Jay Polly yari akaze yari arenze uyu ngo niwe ugomba gufata ntabwo ntekereza ko ari icyo cyari igihe cyiza cyo gufata Jay Polly ntabwo ntekereza ko yagomba gufata Safi uri mu bihe bitoroshye asenye groupe ya Urban Boyz ntabwo abafana bari bameze neza nubwo nyine nta nibo bari kujya barabyemeye basinyana amasezerano Marina nawe impamvu ntekereza ko akirimo afite contract y'imyaka icumi yasinyanye imyaka icumi ntirarangira ni ukuvuga ngo ikindi nanone Badrama twumvaga mu gitondo yabyutse hari amarushanwa yateguye Badrama biriya byose ugasanga kugira ngo we agaragare yumve nyine tumufate nka kikongo tu twumve ko ibintu byaciyemo twumve iryo zina rigaruke mu matwi yacu mu bitangazamakuru ariko yibagiwe babahanze ejo muri muri lockdown 2020 yagansoze ibyademe ntabwo nongera kubivugaho 2020 igihe abahanzi bose bari bamerewe nabi rwose nta ndirimbo zasohokaga ariko tujya kubona tubona ati kubera ko nkunda movie ngiye kuva kera numvaga nshaka movie ngiye gushyira hanze Badrama short movie ego rwose abarayigwa ngende nayirebaga nari nari ariko ikibazo nazo zahise zirangira nazo zahise zirangira icyo ni cyo ndi kuvuga ni ukuvuga ngo ibintu byose nta plan kandi ni movie ishobora kuba yarishoyemo amafaranga menshi bitewe n'uko wareba ukuntu imeze ukabona ko kabisa ari ibintu bashyizemo hanyuma nyuma ugahita utekereza ukavuga se reka noneho mbakorere akantu wabonaga muri kuri twita ikanisa ukuntu abantu bamwijunditse bakoze kolabo yo gutura umuntu ibyo byose ugomba kugaragara kugira ngo ube uri umuhanzi we iyo uvuze The Main ntuvugemo Badrama ntabwo byabaga bimwe wabonye andi marebo bavugwamo aba CEO
Ariko umunyarwanda wamenye super level atazi nyirayo. Yes. Hari umunyarwanda uzi uzi usi ndi rebo ni iyi. Zari za new level. Eh, ariko atazi nyirayo. Azumuhanzi ukomokamo mu incredible record. Za incredible. Ntabwo tuzi ba nyirazo rwose nta nubwo ibyo ngibyo nyine ni behind ntabwo akazi kagomba kugakora. Ariko wenda ibihangano biturutse muri yo rebo bikamenyekana basi iyo nyine bari ku ruhande. Ni kuvuga ngo ikintu abantu bakwiye kumenya label ibaho kugira ngo ifashe umuhanzi. Sibyo, iyo ufashe umuhanzi ukamushyira muri label it means ko ugiye kumumenyera buri kimwe cyose. Niko hari wacu bimera. Uwo mufashe ugiye kumenyera buri kimwe cyose guhera kuri style azajyana kuri stage kugeza ku kisi kugeza ku kuntu yaryamye kuri stage hera muri shows reka duhere ku ndirimbo reka duhere ku ikorwa ry'indirimbo indirimbo yakozwe audio video style azambara muri izo ndirimbo ukajya kuri promotion yayo yava kuri promotion ukamenya uburyo izinjiza amafaranga kugeza ku gitaramo ari kuri stage umuhanzi bameze twagiye uyu munsi dufite interview kuri BTN TV okay twagiye sanga he no abagabo urabara mwibutse ikibazo gihari ikibazo kibaho uzasanga izi label zacu nimba umuhanzi afite interview CEO ni uri bumutware. Sibyo, ntabwo ari bibi kujyana na CEO kuko aba ari umuyobozi we nta kibazo ariko se ariko buriya ntihagakwiye kuba hari undi muntu uri aho ngaho ushinzwe kumenya ngo kanakarajya muri interview. Sibyo, agomba kuba asa gutya. Sibyo, agomba kuba yambaye gutya. Turahagerera igihe iki n'iki mukanapanga n'ibyo agomba kujya kuvuga ntabwo aba ari ugupfa kuza gusa ngo kubera ko mwaje muri interview ngaraza no mukarapanga kuko hari ibyo batagomba kuvuga hari ibibazo bagomba kubazwa ntabisubize ha kina trap cyangwa se ngaje ujye ubona ukuntu bimeze niba avuze ngo ntabwo tugomba kujya muri mu ma interview nuko nyine bimeze niba ari incredible twigeze gutumira Kevin Kade aratubwira ati ibyo ngibyo management ntabwo anyemerera kubivuga ntabwo mfite uburenganzira bwo kubivuga wenda kuzabibabaza ariko nkanjye nk'umuhanzi ntabwo ngiye mbyemerewe uko niko akazi wenda kagakwiye gukorwa hanyuma ibyo byose urumva urwo ruziga rwose rw'abo bantu ntabwo byakorwa n'umuntu umwe ntabwo byakorwa n'abantu babiri bisaba wubake team tanga akazi ku bandi bantu babishoboye babifitiye ubumenyi kugira ngo akazi kawe kagende neza ubundi rebo ni iki rebo ntabwo ari umuntu ufasha umuntu ntabwo ari umuntu umwe ufasha umuntu ahubwo ni team iyo tuvuze ngo ni inzu ntabwo iba ari inyubako iyo tuvuze ngo ni inzu ireberera umuhanzi ni itsinda ry'abantu kureberera nyine ntabwo hari ababa bashinzwe gucuruza ubundi icyo ngicyo reka mbabwize abashinzwe social media igihe cyose hazaza lebo idafite umuntu ushinzwe marketing idafite umuntu ushinzwe sales idafite umuntu ushinzwe social media platforms za aho ngaho ni zero none wandi uzasanga dushinja abahanzi ngo ntabwo ujya mu posting ngo ucyo tegera kuti kandi yitwa kaba muri nepo ibyo byose byagakwiye kuba no za social media wa muntu uzishinzwe ikintu aba agomba kumenya ni ukumenya ngo ese izi social media ni gute zatubyarira amafaranga ni gute turi bukoreshe YouTube ikaduha amafaranga ni gute Instagram iri kuduha amafaranga uko wiboneye wabonye urundi rugero natanga ikintu cyiza kuri Rebo twebwe iyo ibi yari byiza turabishima yari bibi turabibaye vuga ngo Lock Entertainment ujye ubona ukuntu yakabarinze papa cyangwa ukuntu yitwaraga mbere na nyuma yo kujya muri Rebo byari biri totally different kuko ni na wa wundi wahoraga mubona kuri YouTube nsabwe ati no tubireke iki gihe ntabwo ari icyo gihe cyo kujya mu itangazamakuru tujya gukora tuzagaruka tuzanye ibiki ni ukuvuga ngo urashaka kuza mu itangazamakuru ntacyo uzanye ahubwo ujye uza hari icyo uzanye ni ukuvuga ngo imikorere ikwiye guhinduka nawe niba uteganya gushora rwose ntibigukange ngo badrama yahombye za miliyoni no isi fi kora business plan y'ikintu ugiyemo
icara ushaka abantu kandi kindi nibyo nakubwiraga Jacobine ntabwo iyi management y'umuziki ngari ukuba ngo uziranye n'abahanzi benshi nakazi ni business uko wize management ukuzi management ni nako ni umuziki ngo nyinshi ntabwo ruvuga ngo kubera ko nguri akanaka ngo ngurangaziranye ngo n'abahanzi benshi ngurangaziranye n'abanyamakuru benshi rekaba rwe mitengira manager ntabwo ari ibyo ngibi niyo mpamvu bishya niyo mpamvu buzazana amafaranga ukayashyiramo bigashya ukora kampani ni kampani wenda kitari mu muziki nigeze kwigiraho abantu nyiri Madame Zulfat wa nyiri UTB avugaga impamvu yashinze iriya kaminuza hagari ukubera ko abantu batari basanzwe bakira abantu mu mahoteli ahubwo ushobora kumwakira neza gute bikagenda neza gute yagiye kwigira ahandi igira ku bandi no makosa yacu aravuga ati birakwiye ko dushobora kwiga ibi bintu natwe rero birashoboka ko ubwo ntabwo twifuza ko zigoma zisenyuka kuko batujuje ibisabwa kugira ngo wumve ukuntu ibi bintu abantu babizamo batateguye ni nayo mpamvu amafaranga yabo ahomba reka nze nyikubwira ku mugoroba urabona isabwa imaze iminsi bivugwa domeni yasenyutse n'ibiki n'ibiki sibyo ku mugoroba nagiye kubona muri groupe tubanamo na bagenzi bacu mbona bazanyemo itangazo ngo rihamagarira abanyamakuru kujya muri press conference kwizitabira press conference ya Badrama uyu muyobozi wa demeni hanyuma iyo press conference si bibi gutumiza press conference byari birakenewe kuko lebo ye imaze iminsi iri kuvugwaho gusenyuka ikintu ahubwo kibabaje rwose kita kikwereka ko abatipe baba batateguye iyo press conference izabera kuri Instagram yego kubera ko atari mu Rwanda ibyo ntacyo bitwaye kuko ubu ibintu byaroroshye twabonye ko online ibintu byose bishobora kuhabera ahubwo ikibazo ni iki iyo Instagram izaberaho press conference ni iy'umunyamakuru uri muri Amerika Badrama afite Instagram The Man ifite Instagram bakagira n'ama YouTube channels none se ubwo ni gute iyo kampani iri muri business ikeneye nawe kubona abo followers ikeneye kubona izo views ariko urabifashe uragiye ubishyize ku wundi muntu it means ko wowe ntabwo ushoboye kubyikorera ni byiza ahubwo se aho kugira ngo ujye kubishyira ku wundi muntu wafashe umuntu ukamuha ako kazi ubamwetwe ko wenda ngiye ntashoboye kubyikorera reka tubishyire hano wowe uze ubikoreshe ibyo ukora ubu iyo babishyira kuri Instagram byibuze babishyira kuri Instagram ya demeni nari kumva ko bifite meaning ariko uratumiza abanyamakuru muri press conference izaca kuri channel kuri page y'undi munyamakuru ubwo se ibyo ni press conference cyangwa ni ikiganiro n'uwo munyamakuru byantunguye cyane reka kapo natwereka iyo baruwa batagira ngo ni ibintu duhimbiye hano kapo twereke ibaruwa ya Badrama ahamagaza abanyamakuru mu kiganiro n'undi munyamakuru akabyita press conference njye ntabwo nabyita press conference ni ikiganiro azaba agiye gukorana n'uwo munyamakuru ahubwo wenda akavugamo ibyo yes akavugamo ibya demeni ari ikiganiro yakoranye n'undi munyamakuru muri kubibona ikiganiro n'itangazamakuru zifasha abanzi ya The Man Music ihagarariwe n'umuyobozi wayo ariwe nawe wayishinze Badrama CEO yishimiye gutumira abanyamakuru bose ndetse n'abakunzi b'umuziki nyarwanda mu kiganiro n'itangazamakuru kizaba kuri uyu wa gatandatu tariki ya mbere z'ukwa gatanu 2021 iki kiganiro kizibanda ku bikorwa bya The Man Music Label ibivugwaho ndetse n'imishinga iteganya imbere iki kiganiro kizatambuka live mu kiganiro Alisudi on air gica kuri Instagram ya Alisudi amasaha saa mbiri z'umugoroba i Paris na saa munani New York
Times na Kigali sambiri z'umugoroba. The main music bona kashba. Hanyuma nkibaza iyi ni jewe ndagikubwira ngo ikintu cyantunguye ubusanzwe cyangwa abanyamakuru cyangwa ni ikiganiro n'umunyamakuru agiye mu kiganiro n'umunyamakuru tuzajye kukureba ya nacyoze ariko ntabwo ngeze afite press conference ikintu nari nyiziho cyari ikintu cyo kwikubira cyangwa ari indirimbo z'abahanzi zajyaga kuri YouTube channel yabo usibye Safi ndetse na Jay Polly niho bazitwaye barazakishije wabonaga ko byateje na Saga ariko abandi bose zijya kuri channel ya The Main iki wabonaga ya ndirimbo yakoranye na Marina yakoranye na Kidumu byateje Saga Kidumu bamwanye ko yaprodinga kuri hatise ko ari kolabo why not njye ntayatireka reka ibi ni bya The Main numvaga iki gihe nayo iri kuvuga ati muze kuri YouTube ibintu byaroroshye Nje ni kwa dada kuri YouTube ariko byanunguye ariko kubona ngo kuri men warariska byita press conference irya nuka y'ikinyarwanda ni byo mu kinyarwanda ni bavuye ariko none nabonye ni ndiye mu cyongereza yo yanditse ngo press conference men ni press conference ikiganiro n'itangazamakuru cyangwa ni ikiganiro agiye kugirana n'umunyamakuru Ntabwo ngiye nabyita press conference. Ni ikiganiro azakorana n'umunyamakuru. Ariko ntabwo ari press conference. No. Ibyo bigahita bikwereka n'ubundi ko kwa gutegura ya business plan bamwarakoze mpuza muri business niba mwaranayikoze simbizi gusa ngenzi ko nkayo nta business plan bakoze. Niyo mpamvu bashya. Reka nguhe urundi rugero. Super level uramutipe yishyize amafaranga menshi cyane. Sibyo? Ariko nayo yaranakoze turamenye ariko finally birarangiye Bruce Melody nawe niwe yazamukiye uzi impamvu byagiye birangiye wasangaga we yarazaga kuko yari umunyamafaranga nawe wasangaga akantu kose ari uri kwishyura none ukibaza umuntu ni gute ashora miliyoni 200 cyangwa 300 muri business atanashyizeho umukontabule ugasanga nimba ari n'umuntu agiye kugurira agacupa ni uri wite yikora amatanga kandi ibyo ngibyo kuba bifite undi muntu uri kubimonitaringa ku buryo azamenya ngo twakoze depenses zingana gutya twungutse nawe iyo umubajije amafaranga yashoye ntabwo abimenye kuko aba ari menshi kandi yagiye atangwa mu buryo utahita ukontoringa no ejo ejo bundi leba yahomba ngo abahanzi ngo bayobikiye sinzi yarabona abonye ari ngo abahanzi ngo nibo badashobotse ngo abahanzi ngo abamanager ngo ntabwo bashoboye ngo gutunga ngo abahanzi ngo ibyo byose iyo bikusanyije biraza bigahurura kuri cya kintu kivuga ngo business plan wakoze imeze gute wabipanze gute kuko iyo ukora business plan upanga abantu ushyiramo harahushyira abantu bazajya bakora n'ibyo bazajya bakora rero ibintu byose iyo ugiye ukabyigwizaho ni gutyo nyine birangira uhi reba za kiwundo wanike nayo ndi kubara kiri mu marembera kuko wanike nta muhanzi gifite amaroni yaragiye kandi nta na gahunda bafite yo kudutangariza undi ngo yari afite ababishinzwe ntacyo haje high five nyizimo umuhanzi umwe niwe mora munyumva mu ndirimbo ze Uyo sinzi ni ahantu nta kibazo apfa kuba afite umwe nta kibazo niba ari wabushobozi bwawe umufate muzamu kari ntabwo bivuze ngo rero ngo ni ihame kugira benshi fata uwo n'umwe tubabarire mwituma n'abantu bagakwiye kuzana amafaranga mu muziki bisubira cyangwa bagira ubwoba kubera ko mwe mutateguye neza business mugiye kuzamo umuziki ni business nk'uko wafungura depo nk'uko wakora ikindi kintu umwindi business runaka ugashyiramo abakozi bazagufasha kugira ngo business irangire ikindi tutasoza tutavuze dore ko n'amasaha tugendanye ntago twa burya ngo n'ukoma urusyo ujye ukoma n'ingasire abo bahanzi namwe mukeneye gutekereza label mugiye kujyamo ari umuntu wanditse ubutumwa bugufi ngo bihutira kujya mu marebo mashyashya kandi ukamenya n'icyo ushinzwe muri iyo rebo buri wese amenye akazi ke amenye icyo asabwa n'ibyo agomba gutanga siraho kantu uvuze
contract zaba bahanzi bose baba ari muri izi lebo ziri kugenda zi failing sibyo contract zabo zose zakozwe n'umuntu ntabwo ngiye kumuvuga nta na contract ngiye gushyira hanze sibyo zanditswe n'umuntu ibaze igiye super level yabereye igiye super level yasenyuki amasezerano yari yanditse abahanzi ba super level bari barasinye n'ubu ngubu muri the main ikintu cyagiye gihindukamo ni amazina izina ry'umuhanzi n'izina rya lebo n'edit n'ubwo izina n'igihe nta kindi byose ni kimwe rero ukibaza iyo mikorere imeze gute umuhanzi nawe akaza akora ko yumva nyira lebo bamwemere ko bazamukorera amavideo n'iki agahita zahariya agahita si ariko iyo by'amavideo ntabwo ari byo ukeneye cyane wa muhanzi urabikeneye ariko ntabwo ari byo byonyine tekereza kuri business kuko ni business uri urimo banza utekereza kuri business mbere y'uko wihute rero ugasanga contract z'aba bahanzi hafi ya bose keretse abo muri Kina Music kuko buri ibintu bya Kina Music ibyabo biba bisa nk'aho biri baba babigize secret ukuntu baba bacecetse kandi nabo buriya guceceka ni uko nyine baba banze barabizi itangazamakuru baba banze kuryiha ariko nabo ntihabuzemo utuntu ariko bagerageza kubifata nk'abantu bakuru uko biri ntarega nta bintu biba perfect nanjye ntagomba ndi perfect nawe ntuburi perfect ariko at least ukamenya byiza bikuru uri bibiha umurongo bikagenda somo byiza amaso mu butumwa aho ngaho Ati hi Ivan and Jacobin ni Rebecca hano Nyamata sha the men ibyawe ntabwo bigenze neza kabisa gusa muzatubwire amakuru ya gisa cy'inganzo ati mwera mute nitwa Titandi Kimisagara ndabakunda cyane nibikunda mu ndirimbo ati ndabakunda Evelyn Imani barinde nawe Imani kurinde Evelyn ati muraho nitwa Fred nkunda ikiganiro cyanyu kiratumye cyane gusa twabasabye amakuru ya nganzo batwaye ati Rwanda yes abantu batwaye ati Rwanda ubuhanzi turacyabirimo urabizi iriya rushanwa ryari ryateguwe hararimo minisiteri hararimo za Imbuto Foundation n'izindi nzego zigiye zitandukanye rero uba ugomba gushaka amakuru kuri izo mpande zose kugira ngo tuzabazanire inkuru ifatika tubirimo mwumure rwose vuba aha tuzabibabwira ibya Art Rwanda ubuhanzi ati mwaramutse neza Jacobin ngiye mbona bipfira mu magambo bakoresha ni amagambo aryohera matwi gusa nta nyigisho mbese ikindi abafana ni ikibazo ku munwa turafana pe bigacika ariko ntidutere inkunga ni Nadine mu ngororero yesi Nadine ni kabyumva twafanye byacitse ati hello bantu bacu nitwa Hariette gusa mbakunda cyane Jacobine mukunda Hariette njye mbona ahanini abahanzi ari abahanzi baharara bagakunda ibishya bakumva rebo nshyashya bagahita bihutira gusesa amasezerano badatekereje navuze ati ye abahanzi murahubuka nimwe niko abibona soma ubutumwa nka bubiri kabarore icyo umuzika nyarwanda ubura ni ugufata nyakw'abahanzi reka tujye no kuri WhatsApp Nsubiza amaso kuri WhatsApp ubundi twigendere ati njye mbona abayobozi aribo babitera kuko baba batateguye neza nyuma bagasha nyuma ntibubahirize amabwiriza y'abahanzi misale yes mwakoze cyane reka tubashimire mwese twabanye muri Showbiz Trends uyu munsi mu kanya mugiye gukurikira amakuru mu Kinyarwanda ku isaha ya saa sita na mugenzi wacu Fabiola hanyuma mwe mwese umuntu witwa Nadine na Nadia ku Muhima ndizera ko mumeze neza cyane mwanyeretse kuva kare ko turi kumwe muri abantu bataramu Showbiz Trends nakagarukana ku munsi w'ejo